Ya nshuti rero mutwumva kuno munsi wa none tugarutse mu kiganiro cyacu kugira ngo tubakorere igice cya kabiri tubashe kunonosora ikiganiro cy'imikorere ya Antichrist, ariko kandi ntago tuzagitindamo cyane bitewe nuko ku ruhande rwanjye ndabona atari cyo kiri ngombwa cyane kugira ngo abari byo mumenya cyane, ahubwo ibiri ngombwa no kumenya cyane uza turinda cyangwa se uturinda Antichrist. Ubona wundi rero ni Kristo. Abantu benshi rero ubona bafite amatsiko yo kumenya iby'ikuzimu, ngo Satani uko ameze, uko akora, imbaraga z'ikuzimu, ubuhanuzi bw'ikuzimu. Abandi bafite amatsiko yo kumenya ibya politike, uko abanyapolitike bababeshya, babashuka, babakoresha. Ariko urabona ko abantu badashishikajwe benshi no kumenya Kristo, imbaraga za Kristo, urukundo rwa Kristo, ubuntu bwa Kristo. Urumva ngo babanze bamumenye neza uwo ari we, kuko arabivuga ngo ntawuzi data kiretse umwana, ntawuzi n'umwana kiretse se n'uwo mwana yashatse kugira gute kuyimenyesha. Rero abantu bashishikajwe no kumenya ibintu biteye ubwoba kuruta kumenya ibizabakiza ubwoba. Niyo mpamvu tutazatinda mu kiganiro cya Apocalypse cyangwa se cy'ibyahishuwe cy'ubuhanuzi, ahubwo icyaba ngombwa nuko twarushaho kumenya uzaturinda ibyo bihe bya Antichrist. So Magi, tuguhaye ikaze rero kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu. Ni karibu suhuza abadukurikira, hanyuma twinjire mu kibazo nyamukuru. Murakoze. Nongeye gushimishwa na kano kanya nongeye kwiha kugira ngo numve ikibazo ngiye kubagezaho nanone, kandi asuhuza n'abatwumva ubuntu bw'Imana ubana natwe twese. Ubwo nkurikije ikiganiro twagiranye ubushize wadusobanuriye, hari ikibazo nagumye kwibaza, abona sinajye gera inama abandi bakibaza. Donc hari uwo batubwiye yuko ngo mu gihe cy'itorero cya Antikristo, itorero ngo rizanyura muri ibyo bigeragezo ngo agahe gatoya. None ndibaza, ese ibyo bizaba ibigeragezo bizaba bije nk'urugero waduhaye. Hari abavuze ngo kiriya kimenyetso mbese bashyira abantu ku gahanga cyangwa ngo mu kiganza. Ese nk'abantu bazaba barizeye bari muri Kristo, ibyo bintu bizaba by'ibigeragezo nabyo bizabageraho, bazemera ko amakashe abaterwaho, cyangwa bazabikwepa. Nuko kubikwepa ni handi wenda bazicwa bakamererwa nabi kubera ko bazaba banze, ubye bazabyemera ariko wenda bitavuke ku musa, ntabwo bisobanutse neza aho ngaho. Ndahera ku ijambo wavuze ati watubwiye, ntabwo ari igihe wababwiye, ni Bibiliya yababwiye. Sorry. Matayo 24 Kristo aravuga ngo iyo minsi itagabanijwe ngo ntiharokotse n'umuntu n'umwe, ngo ariko kubw'intore z'Imana iyo minsi yaragabanijwe. Siko handitse? Niko handitse. None wibaza ko hari izindi ntore zihari atari itorero rya Kristo? Ntabishoboka, nta zindi ntore zivuga uretse abizera mu itorero rya Kristo. Iyo minsi rero bagomba kuyibona, bazayinyuramo. Mbone tujya mu byahishuwe 13 twarahasomye muri ririya audio wongera wakurikirane. Haravuga ngo aho niho kwihangana kw'abera kuzabonekera no kwizera kwabo. Urabona iyo dusoma Bible ntitukibande ku maverse amwe ngo twirengagiza ayandi. Ibyo Yesu atavuze mu byahishuwe, umwuka wari yabivugishije Paulo. Ibyo umwuka wari atavugishije Paulo ngo abihanure, yabivugishije Petero. Ibyo umwuka wari atavugishije Petero yigeze kubivugisha mu bihe bya kera uwitwa Daniel. Ni umwuka umwe ariko wagiye uvugira mu bantu batandukanye kandi mu bihe bitandukanye. Ariko kandi bya Apocalypse uko bizagenda bimera byarushijeho kugirwa ubwiru mu rwego bidahishuka cyane ngo bibe clair, bibe yani bisobanuke. Ni ibintu by'amabanga y'iby'umwuka ku buryo n'abanyamadini bamwe biha kubisobanura nk'abadivantiste babyibandaho cyane. Urabyumva? Ariko Yesu ntiyabyinjiyemo cyane
na ba Pawulo ngo abe ari byo bibandamo cyane, ahubwo ba Pawulo intumwa zibandaga cyane guhishura abantu ngo bamenye kwanza Kristo wabambwe uwo ari we. Ziriya ntumwa nicyo kintu nicyo umwuka yabahataga. Ntabwo yabahataga kwinjira muri Apocalypse, malgré que mu byahishuwe nabo babinyuzagamo bakabivuga, ariko siho bashyiraga, siho umwuka yashyiraga imbaraga mu guhishura. Nureba amavanjiri yose urasanga Yesu anavuga iby'ibyahishuwe ari nk'ahantu hatarenze 2-3, ariko ahandi hose arivuga uwe n'Imana kugira ngo abantu bamumenye. Ni nacyo kibazo dufite muri kino gihe, abantu barashaka kumenya ibya Apocalypse byahishuwe kuruta kumenya uzaba arinda ibyo bihe. Nibyo nari maze kuvuga. Rero ibyanditswe bibereyeho kuzuzanya, ariko siho tugomba gufokasinga cyane ku bya Apocalypse, kuko buri muntu wese buriya mu buzima bwe agira Apocalypse yiwe, agira igihe cyiwe. Turavuka tugapfa, biba birangiye nyine, ubwo ibyawe biratambutse. Abandi baravuka bagapfa ari benshi, bakicwa n'ibyorezo, bakicwa n'intambara, bakicwa n'ibintu bitandukanye. Ubwo ibihe byabo biba birangiye, sibyo? Ariko ibyo kurangira ku isi muri rusange, ibyanditswe bigenda bibivuga mu buryo butandukanye. Reka duhere nko kugira ngo tuze kubyumva neza, twumve Apocalypse ya Yesu, ibyahishuwe, ibyo Yesu yavuze, ubuhanuzi bwa Yesu muri Luka 17:20. Twumve kwanza uko havuga, hanyuma turajya mu yandi maverse. Luka 17:20 muvugo havuga. Abafarisayo baramubaza bati ubwami bw'Imana buzaza ryari? Bo bavugaga ubwami bwo mu buryo bw'umubiri, kuza kwicara ku ntebe Imana igategeka igashiraho guverinoma nk'izabami bose, nk'iz'abategetsi bose. Ahubwo Yesu agiye kubasubiza, abasubiza ijambo ry'umwuka. Arabasubiza ati ubwami bw'Imana ntibuzaza kumugaragara, kandi ntibazavuga bati dore ngubu, cyangwa bati nguburiya, kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe. Ngiryo ijambo Yesu yasubije abafarisayo. Ubwami yavugaga buri hagati muri bo yari we, yari umwuka we, zari imbaraga ze, bwari ubwami butaboneka. Bo bakamubaza ubwami bwo mu buryo bw'umubiri. Arangije gusubiza abafarisayo icyo, arahindukira ajya kubwira noneho abigishwa biwe. Arababwira ati, muri 22, abwira abigishwa be ati, hazabaho igihe muzifuza kubona umunsi umwe mu minsi y'umwana w'umuntu, ariko ntimuzawubona. Aho yari amaze kubabwira ijambo ry'ukuntu azatandukana nabo, akabavamo, akazamurwa, bakifuza kuzongera kumubona, kuko mu bigaragara ntibazongera kumubona mu maso. Kandi bazababwira bati dore nguriya, cyangwa bati dore nguyu, ntimuzajyeyo kandi ntimuzabakurikire. Igihe Yesu yakurwaga mu isi akazamurwa mu buryo bw'umubiri, avuye mu mubiri akazamurwa, abigishwa barahuzaguritse, kuko hahise haduka imyuka y'abanyabinyoma ihora ibabwira ngo twamubonye ku musozi Erayoni, twamubonye hirya no hino, twamubonye ku nyanja. Bahoraga abantu bazerera bamushakisha. Yesu akababwira ati ntimuzajyeyo. Abandi nabo bigiraga nka Yesu ari abigisha b'ibinyoma, bagakora ibitangaza by'ibinyoma. Iyo myaka yakurikiyeho Yesu amaze kuva ku isi, abantu bakabakurikira, bakajya kureba ko ari Yesu koko. Byaje guhindura rero formalite. Kino gihe nibyo biterano ujye ubona biba, abantu bagahamagara abantu, bakabyandika ku mabandelore, ku byapa, ku maafishe, bakagenda bafisha muze mubone ibitangaza bya Yesu. Buri abantu baba bagiye ngo gukurikira Yesu. Nibyo Yesu yahanuraga hano. Kumba abo bavuga butumwa bita abakozi b'Imana, babakozi biterane biri internationale bikomeye, bagakukumba amafaranga mu bantu n'ibitangaza by'ibinyoma. Ni iri jambo nyine Yesu yavugaga. Kandi abantu bakajyayo batagiye gushaka gusobanukirwa Kristo, ahubwo bagiye gushaka ibitangaza by'ibiki, by'ibinyoma, bijyananye n'irari ry'umubiri rya Camel Prosperity. 24 nk'uko umurabyo urabiriza mu ruhande rumwe rw'ijuru ukarabagiranira mu rundi, uko niko umwana w'umuntu azaba ku munsi we. Urumva ni ibintu bizaba biri surprise, kuza kwe ni surprise, ni gutungurwa. Kwa kundi ngo guhumeka ingohe gusa, guhumbya amaso gatoya, isegonda imwe puf, bikaba abantu bakaba barabuze, cyangwa se aje mu buryo butaboneka bw'amaso y'abantu.
hari tekinoloji iriho irakorwa muri kino gihe, hari ibintu bita ibivejuru, ariko abantu benshi ntibabyemera iby'ibivejuru kuko n'amakuru ahishwe, n'amakuru yagizwe ibanga n'amareta akomeye y'isi akorana nabyo. Muri Mexique byaraje biterura abantu, puf, abantu barabura, muri kumwe abantu barabura. bakora ibirengero nk'umuyaga pe. Uzakurikira documentaire yitwa Triangle de Bermuda. Triangle de Bermuda ni mu nyanja irimo ibirwa biri hagati ya za Cuba, hirya ya za Haiti, ujya kugana za Florida muri Amerika. Aho hantu aho mazi aba, indege yose ihageze irabura, amato manini arahagera akabura. Babaza indege zahabuze zigeze ngo mu 140 amato yahageze ageze muri 80, puf, bita bibura. Urumva rero no kuzamurwa ku itorero ni ikintu cyoroshye cyane, n'ibyo bikorwa n'ibivejuru ntaswe rero ko ubya Kristo. Ni example nari ntanze. Mujye mukurikirana amadocumentary, ntimukabinjiji zo kwicarira mu buvideo bw'amafuti, usanga abantu bicariye mu video buvuga ibintu by'ibitsina, ibintu by'ubusambanyi, nibwo barangariye mugasanga iyo video birakunzwe cyane kuruta gukurikirana ibibaho ubwenge bwo kumenya ejo hazaza. Cyangwa n'izindi nkuru zipfuye, udukinamico tudafite icyo tumaze. Hari ibindi biganiro bifite umumaro, biguha ubwenge, bikungura, bikakumenyesha yuva niyo ujya. 25 ariko akwiriye kubanza kubabazwa uburyo bwinshi no kwangwa n'abiki gihe, kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa niko bizaba no mu minsi y'umwana w'umuntu. Urumva abahaye ikimenyetso kuko yabibabwiye mbere yo kujya ku musaraba. Nicyo kiganiro yararimo. Ikimenyetso cya mbere rero yababwiraga cyari kubanza kubabazwa kwiwe, akangwa n'abiki gihe. Yesu aranzwe cyane, n'abiki gihe baramwanze. Urumva ngo kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa niko bizaba mu minsi y'umwana w'umuntu. Iminsi y'umwana w'umuntu tuyirimo. Uko byari bimeze mu minsi ya Nowa byari bimeze gute? Mu minsi ya Nowa abantu bararyaga, baranywa, bararongoraga. Nowa gahora semerera ababwira abantu ngo nibihane bareke ibyaha. Muri icyo gihe cya Nowa bangaga ukuri, bangaga ibituma kamere zabo zibuzwa gukora ibyo zirarikiye. Bigera ku munsi wa Nowa yinjiye mu bwato, bamureba n'amaso yabo bamuseka, umwuzure urabatungura. Siko byabaye se? Niko byagenze. Harokotse bake, harimbuka benshi. Nibi Yesu aravuga ati uko byari biri mu minsi ya Nowa niko kuzaba bimeze mu minsi y'umwana w'umuntu. Bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, bageza ku munsi wa Nowa yinjiriye mu nkuge, umwuzure uraza urabarimbura bose. Nukuvuga biragaragara ko biyavuze ngo uko byari bimeze mu minsi ya Nowa, abinangiye imitima badashaka kumvira nibo benshi kuruta abumvira. Nubwo mu byahishura aravuga ngo mbona abantu batashobora kubarwa, ntago Yohana nawe yerekanye abo bantu ngo bangana iki. Yego bari benshi, ariko urabona ko tugomba kubanza guca mu bihe bicisha bugufi za kamere z'abantu kugira ngo abantu babwirwe ubutumwa bw'ukuri, bubaha agakiza nyakuri, kandi hagomba kubaho n'imbaraga z'umwuka ziyerekeza ubwo butumwa. So this moment twatangiye kubuvuga, abantu baratangiye kubuvuga ku isi, ariko baraturwanya, baradusebya, batwicarira mu biteramo ku maradiyo, ku magrupe yabo WhatsApp, suku tuvuga suku dutuka, ukagira ngo duhanganye nkaho hari amafaranga turi gupfa, cyangwa se hari amasambo turi gupfa, hari imitungo abayoboke baduhe turi gupfa. Ariko ni uburyo gusa rw'abantu bashaka gusebya ubutumwa bwiza butanga ubugingo, kugira ngo ba bantu bakomeze kubikururiraho, babashake mwindamu zabo n'inyungu zabo. Nitukomeza 28 no mu minsi ya Loti nabyo byari bimeze bityo. Bararyaga, baranywaga, baraguraga, barabibaga, barubakaga. Maze umunsi Loti yavuye Sodomu, umuriro n'amazuku biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose. Ibyo ni ibyahishuwe bya Kristo. Aragaragaza yuko iby'icyo gihe n'icyo gihe kiwe n'iki gihe turimo nta tandukaniro. Activite ku isi zizakomeza bikorwe nk'uko byari biri, ariko kurimbuka ku isi kuzabana ko gutunguranye. Kandi abarokoka ntago ari benshi bangana n'abari ku isi hose. Abemera guca bugufi bakihana nibo bake kuruta abazarimbuka. Kuri Loti harokotse bake, kuri Nowa harokotse bake. Ngo ni nako bizamera umunsi umwana w'umuntu azabonekeraho. Uwo munsi uzaba ari hejuru y'inzu,
ibintu bye bikaba biri mu nzu, ye kuzamuka kubikuramo, n'uri mu murima nuko ntazasubire inyuma. Mwibuke Mukaroti, ushaka kurengera ubugingo bwe wese azabubura, ariko uzabura ubugingo bwe wese azaburokora. Ndababwira yuko muri iryo joro babiri bazaba baryamye ku buriri bumwe, umwe azajyanwa undi agasigara. Abagore babiri bazaba basegera hamwe, umwe azajyanwa undi asigare. Ababiri bazaba bari mu murima umwe, azajyanwa undi asigare. Baramubaza bati, data ubuja bizabera he? Arababwira ati, aho intumbi iri hose niho inkongoro ziterane. Iyo ni Apocalypse. Ubwo ni ubuhanuzi bwa Yesu Kristo. Ibyo kuza kwa Kristo by'itorero kuzamurwa ni surprise, kandi nta marangamutima arimo. Ikintu gusanze kidashoboka, ntabwo itorero icyambere ubu ntariboneka n'amaso agaragara. Iryo tsinda ntiriri kuboneka. Hari abantu bigira itorero rya Kristo. Ubu budini n'aya madini yose ubona yavutse yabayeho, bose biyitaga itorero rya Kristo. Abapantekote biyita itorero rya Kristo. Abakatolike ecclesiaste biyita itorero rya Kristo. Abametodiste bavuka, ababatiste bavuka, abaneoapostolike bavuka, abasamble de Dieu. Utwo tu eglise twose n'utwo tudumbi n'amabotike yose yabo banyafrika bihimbahimbira ngo ni za Redeemed Church, ngo ni za Zion, ngo ni za Assemblée de Dieu, ngo ni za hari byita ngo vivant, ngo ni église vivant, ngo ni église vivante, église nzima. Ubu rero zadutse ziyita itorero ziri ku magroupe WhatsApp. Udutsiko tw'abantu basigaye barakoze utugroupe twa WhatsApp bakitito. Back to the Bible ntago tuziyita itorero, twe turabigishwa ba Kristo. Itorero uzahamanya n'umutima nama wawe koko kuri umwana w'ubwami. Ariko ntago nzakora agatsiko k'itsinda ngo nkururira abantu kubabwira ngo nimuze muri Back to the Bible ngo ni itorero rya Kristo. No, turitegura kuzaba itorero rya Kristo. Ariko ntitugiye guhamya ko twebwe turi itorero rya Kristo nk'utwo tudumbi twose nabo bateka mitwe bikusanyiriza abantu kugira ngo babakure mu indamu. Babasaba inkunga z'amaradiyo, inkunga z'ibiterane, inkunga z'iki bagaprofitiramo nabo kubona ibibatunga. Jewe suko ngukomeze, nzatungwa n'iby'Imana yampaye ndanyuzwe. So rero naho ikibazo gihagaze, nk'ibi ni byahishuwe bya Kristo, ubuhanuzi bwa Kristo bwerekana ko nta mikino. Umugore n'umugabo bazaba bari mu buriri, umwe agenda undi asigara. Abana bazaba bari mu byumba, bamwe bagenda abandi basigara. Abantu bazaba bari mu murima, bamwe bagenda abandi basigara. Abantu bazaba bari mu kazi, bamwe bagenda abandi basigara. Ni paf. Kandi bizaba mu gihe hari amahoro. Paulo agahita bivuga neza. Tugiye mu Bitesalonike bakabiri. Abitesalonike bakabiri twumva uko hatubwira. Turaza gukora ikindi gice cya kabiri kuko ndumva ikiganiro ntari bukirangirize kuri volume imwe gusa. Abitesalonike bakabiri. Gice murongo wa mbere. Turabinginga bene data kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamuteranyirizwaho kwacu. Paulo agiye kubwira bene data Bitesalonike. Bari bacengewemo n'inyigisho zibabwira ko Yesu Kristo yagarutse. Z'ibinyoma. Kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge cyangwa ngo muhagarike imitima, naho mwaba mubitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe, bihamya yuko umunsi w'umwami wacu umaze gusohora. Paulo arabahumurije, arababwira ati bitonde, birinde, be guhagarika imitima, nubwo rwaba ari urwandiko rubaturutse ho izo ntumwa ntibazarwemere ko Yesu Kristo yagarutse. Ntihakagira umuntu uboshya uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya mugome atarayishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Urumva ikimenyetso cya mbere Paulo abahaye? Abahaye ikimenyetso cyerekana ko kwimura Imana niko kuzabibanziriza, kandi itorero bazaba babirebesha amaso. Ntitubirimo se kino gihe? Urabona abantu bashaka ukuri? Nta kuri abantu bashaka. Abantu nababurira ibizabarimbura bakaguhindura umwanzi. Nyine muri iki gihe turimo usanga nyine abitwa abakozi b'Imana ari bafashe ikibanza cya Kristo mu mitima yabo, usanga Kristo nta kibanza afite. Très bien. Iko ni kwa kwimura Imana, uraganisha abantu kuri Kristo, bakonekta kuri Kristo, bakakugira umwanzi ngo bababujije kujya mu madini gusenga, muri za nzu z'amasinagogi y'abatekamitwe. Ururabyo bakakugira umwanzi, bababwira uti iki gihugu kigiye kuba mu intambara, nimuhindukire, nimwihana, abandi ni mushaka mu kive, bati wowe uri gipinga, wowe uri umwanzi w'igihugu. Ururabyumva?
wabwira abantu ntimuzanyure muri iri shamba ririmo intare zica, bati wowe urabeshya, tumaze kurinyuramo inshuro zingahe ko intare zitaraturya, ariko rimwe zikabakocora. Wabwira uti muzirinde bariya abantu ni abagome, bazabagambanira, bazabica, bakaguhindura umwanzi. Umuntu avuze ibikiza ubugingo bw'abantu bamugira umwanzi. Nicyo gihe turimo rero. Arababwira ati rero ntihakagire umuntu uboshye uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi n'urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Nuko azahishurwa bakamubonesha amaso, abizera bazamubona. Aha Pawulo yabivugaga babwira abigishwa nk'aho igihe cy'Abatesalonike bazabyibonera n'amaso yabo. Ntabwo bizaba itorero ryazamutse, barabibwirwaga nk'abazabibona. Ariko kandi tugarutse muri Apokalipsi gato, muri ibi byahishuwe by'aba Pawulo, ubushakashatsi bugenda bwerekana ko ibi bimwe bishobora kuba byarasohoye, kuko igihe umwami Alexandre Nero yagabaga ibitero kuri Israeli bakabica, umukuru w'ingabo Titus akarimbura Yerusalemu, kuri bo byari nka Apokalipsi. Hari n'abandi bashakashatsi bavuga yuko ibihe by'aba Empereur Nero, ibihe by'aba Staline, ibihe by'aba Napoleon Bonaparte, ibihe by'aba Hitler ari we munyabugome wahishuwe. Uko niko abascientiste cyangwa se abatheologiens babivuga. Ariko kugeza ubu urabona ko ubuzima bwakomeje, ntabwo exactly turamenya neza bisobanutse uyu munyabugome uzahishurwa uwo ari we. Apokalipsi kongera abasobanura Apokalipsi bakavuga bati ni Papa w'i Roma. Hari n'abigeze kujya bavuga ngo ni Papa Jean Paul II. N'ubu abantu barabihinduye bari kuvuga yuko ari Papa Francis. Ntago rero Bibiliya itunga gatoki neza exactly uzaba ari antikristo wari we. Gusa bagenda berekana ibimenyetso ngo ni intebe ya Vatikane, ni ecumenisme, kuguhuza kw'amadini, kugushyirira hamwe kw'ibihugu by'i Burayi, kugushyiramo kwa Loni, Amerika, uko bazatora umuntu muzayobora isi akaba ari uwa antikristo, akagira umuhanuzi w'ibinyoma. Ariko ibyo jewe singiye teresaho kubyumva, kuko numva atari byo biri necessaire kumenyekana cyane. Peut-être bishobora no kuzabaho ntakiriho, urabyumva. Ahubwo ikinshishikaje no kumenya Kristo wabambwe. Sinshishikajwe no kumenya uburemere bw'ikibazo, ahubwo ndashishikazwa no kumenya uburemere bw'igisubizo. Amen. Sinshishikajwe no kumenya uburemere bw'umugome, shishikajwe no kumenya imbaraga zuzandinda uwo mugome Kristo wabambwe. Aho niho abantu bakagombye gufokasinga cyane. Kandi ni umubisha wishyira hejuru y'ikitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari Imana. Hano baravuga yuko muri kino gihe Abisirayeli bamaze gukora maquette y'urusengero bazajya kubaka hariya Yerusalemu, aho umusigiti w'Abayisilamu utuye. Cyo ngo barabirangije, iyo projet yararangiye. Asigaye ni inauguration ya Antikristo ngo azajya kuhayinogira. Bamwe baravuga ngo ni Papa, abandi baravuga ko ari umutegetsi ukomeye wa Union Européenne cyangwa se wa Amerika. Ntago biri exactly mu buryo busobanutse, ariko byose Paulo abivuga nk'ibizaba. Parce que urusengero barushenye kuva mu mwaka wa 70 rwongeye kugeza ubu ntirurongera kubakwa. Urwo rusengero rero ntago ruhishuka nimba rw'umwuka cyangwa se nimba rusengero rw'umubiri. Sinibanda kuri ibyo ngibyo kubimenya ngewe. Nimwibuka yuko nababwiye ibyo nkiri kumwe namwe, kandi none muzi yuko ikimubuza ari ukugira ngo azayishurwe mu gihe cye. Paulo arabibabwira b'Itesalonike nkaho uyu agomba guhishurwa mu gihe cye cyagenwe n'Imana. Kuko amayoberane y'ubugome n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuza ubu akuweho. Icyo gihe Paulo avuga ngo uyabuza ubu akuweho, nta usobanukirwa nimba yaravugaga nde ubu, nimba yaravugaga umwuka wera wari uriho, nimba atakiriho, nimba yaravugaga inde, nimba ari we wivugaga. Ntago ahishura neza exactly iki ayo mayoberane y'ubugome azahishuka ari kuyabuza akuweho, kuko yavuze unique, ntago yavuze muri pluriel. Urabyumva? None abandi bagahita bajya kubisobanura bavuga ngo ni itorero rya Kristo. Amen. Ibi ni ibinyoma, kuko Yesu agaragaza ko itorero rizaparticipa muri izo situation. Nibwo wa mugoma azayishurwa, uwo mwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe. Kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma. Turi mu gihe cy'ibitangaza by'ibinyoma. Urabyemera?
ndabyemera rwose niko biri. Hari itorero wungese wumva rizamuka, hari abantu wigeze wumva ku isi babura? Ntabwo. None se abantu barashaka guhinyuza ibyahishuwe cyangwa se na Paulo na Yesu gute bavuga yuko itorero rizazamuka mbere kandi nta itorero rihari? Itorero ni wowe ku giti cyawe, urabyiyumvamo kuri itorero, ndiyumvamo ko ndi itorero, n'undi ariyumvamo ko ari itorero, ariko iriboneka mu bigaragara never ntiriraboneka. Ubutumwa bw'ukuri ntago burahishuka ngo butangire kuvugwa nubwo buri gutegurwa. Ibi rero nubwo abantu babipinga bakadurwanya bakavuga ngo turabeshya turagira gute, bazabyibonera n'amaso yabo. N'ubuhenzi bwose gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Nicyo gituma Imana izabuherereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma kugira ngo abatizeye iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirweho iteka. Ntago Kristo ashobora kuza atarahishura ukuri kwiwe. Ntago ashobora kuza atarahishura ubugome. Ntago ashobora kuza atarahishura ibinyoma. Ntago ashobora kuza atarahishura abizera ibitangaza by'ibinyoma. Ntago ashobora kuza intama atarazikura mu maboko y'amabandi n'abajura n'abanyazi n'amasegaryana ngo abanze abigarurire. Nibwo butumwa tuvuga ngo abantu bave ku bantu no ku bintu baze bisangire Kristo. Nibyo dukangurira abantu ngo bagiye basaba imbaraga z'umwuka zibahe gusengera mu mago yabo, mu mitima yabo, ku kazi kabo, aho bari hose bumva iyo presence ya Kristo. Abo nibo bafite ikimenyetso cyo kubitorero. Ebi by'abantu bikusanya bakajya kuramya ibigirwamana ngo bararamya Kristo, ariko bafite indi myuka ibari imbere ibigisha, ibayobya, ibitangaza by'ibinyoma, bakanga kurekura n'abana bo kurimbuka. So dusimbuke gato hanyuma iminota 2 gusa mite nkora igice cya kabiri cy'iki kiganiro kugira ngo tubisoze. Matayo 25 umurongo wa mbere. Matayo 25 umurongo wa mbere, 25 verset 1. Yesu hano nigeze kubaha izi audio kera iby'aba inkumi abakobwa batanu bafite amatabaza n'abandi batanu batari bacanye amatabaza. Ibi nabyo ni apocalypse, no kuza kwa Yesu Kristo. Aratanga ibimenyetso akurikije ibyo kuza kwiwe, abari tayari n'abatari tayari. Sindinda no kubisoma ibi ngibi, ariko muze kubisoma. Haragaragaza neza yuko batanu bari tayari abizera, abandi batanu batari tayari abapfapfa. Abazima bari kumwe kandi niki bari kumwe n'abatize, abizima bari kumwe n'abatari bazima, abizera bari kumwe n'abatizera, ariko batanu bari tayari, imitima yabo ihorana contact n'umwami, niko gucana amatabaza, ihora muri presence ya Kristo, niko gucana amatara. Abandi batanu nabarangare bibereye mu isi, umukwaraje. Urumva ko bose bari hamwe, ariko ntago bivuze yuko ngo bari mu aha. Rero niyo hari ikibazo gikomeye kuri iyi Matayo 25 umurongo wa mbere. Reka twasome. Icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzagereranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe. Ariko muri abo 10 abatanu bari abapfu, abandi batanu bari abanyabwenge. Abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana n'amavuta. Kuki bajyanye amatabaza yaka ariko nta mavuta ya reserve bafite yo gukomeza gucana? Abo ni abapfu. No kuvuga ngo bazima bafite anointing, bafite presence ya Kristo muri bo, ariko abandi batanu babapfu ntayo bafite. Ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo. Umukwe atinze bose barahunikira, barasinzira. Gutinda kwa Kristo kwatumye benshi babivamo. Uyu mukwe yaratinze babivamo. Nk'iki gihe nyine tugezemo, wibuke yuko abantu bigeze gusakuza bavuga bati twari turi muri za 1997-98 gutyo, isi yose yamaze gukangara, abantu bafite ubwoba ngo Yesu ngo 2000 ngo azaba fin du monde.
ngo hazaba umuhero. Abatangira gusenga barasenga, abatangira kuvuga ishapure bavuga ishapure, abatangira kwiyeza bariyeza, abatangira kurara ku misozi barara ku misozi. Amahanuzi y'ibinyoma arahaguruka ngo kuri muri 2000 ngo hazaba none tugeze muri 2020, ubu ntiyakubita indi 30 ikaba 2050. Abantu benshi bazahita bavuga ko iby'iyobokamana ari iki? Ni ibinyoma. Ni ibinyoma. Na papa ngo yarabivuze, sinzi inkuru nakurikiye, izo documentaire genzi hanagura ubwo yivugira yuko bagomba guhindura Bibiliya ntabwo ikijyananye n'igihe, kandi ibyo kuvuga ko Yesu azagaruka ni ibinyoma. Urumva ni ibinyoma. Ni ukuvuga ngo nimba ari ibinyoma rero ko nta fin du monde cyangwa se nta muhero w'isi, twirire, twinywere, dusambane, twibe, twice, twinezeze. Ibyo kuza kwa Yesu barababeshye nibi, uzi ko aribwo butumwa bugiye gukurikira. Ahubwo nanjye narabyumviye bangwa mbere ngo babivugiye ngaza ngo ni ibinyoma gusa ngo nta kindi. Nanjye narabyumviye ibyo bintu kameme. Uwo n'urwandiko rwa Petero rurabivuga ngo aho bavugiye ko azaza ngo ko ataraza. Ubu butumwa bugiye gukurikira mu myaka iri imbere ni ubutumwa buvuga ngo rega mwabarokore mwe mwaribeshye, mwaretse akazi, mwaretse kugira gutya na gutya na gutya imishinga yanyu, barababeshya ngo Yesu azaza. Nta Yesu uzaza, nta muhero uzaba. Umuhero urangirana na nyirawo. Nizo nyigisho zigiye kuba mu makanisa, nizo nyigisho zigiye kuba mu madini yose, nizo nyigisho zigiye kuba mu mabarabara, kandi zizafata benshi kugira ngo ibi byanditswe, ibi byahanuwe bisohore. Ibi mujye mubyumva mu bibika ahantu bahati mbabwira ibintu abantu bagapinga kubera ko nta muhanuzi wemerwe wawe. Ariko ibyo mbabwira bizaba nkuko nibyo natangiye kubabwira za 2017 byatangiye kuba, n'ibindi bizaba. Igihe kiri imbere inyigisho zigiye gukurikiraho ni inyigisho zivuga ngo barababeshye, nta muhero, Yesu ntabwo azagaruka. Kandi Bibiliya iravuga ngo benshi bazagwa bave mu byizerwa. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira, ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje nimusohoke mu musanganire. Maze babakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo. Abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima. Ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya, ntiyadukwira twese, ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire. Bagiye kugura umukwe araza, abari biteguye binjirana nawe mu bukwe, urugi rurakingwa. Nusomye iyi message urasanga ihura na bya bindi Yesu yavuze byo mu gihe cya Nowa, urugi rw'ubwato rukingwa. Uraza gusanga bihura na cya gihe cya Loti asohoka mu mudugudu, Sodoma na Gomora bikarimbuka. Urumva? Ni ukuvuga ngo ni amadini aho yiciye abantu yagiye afata amaverse amwe, ntiyamenya ko hari ayandi yuzuzanya n'ayandi, ariko mu buryo bufifitse butandukanye, kuko Bibiliya ni ubwiro, ni iby'umwuka, si byo mu bwenge bw'abantu. Ndaguha urugero rufatika. Uzafate nk'igitabo cy'umuhanuzi Maraki. Narabivuze mu audio, bafashe Maraki barayitsindagira, barayikomeza, karya ka verse ngo nimuzane kimwe mu icumi mu nzu yanjye murebe ko ntabagomorera imigisha ivuye mu ijuru. Iyo verse barayitsindagira, abateka mitwa giye muzambabarire kubita amabandi, abiskro, kuko birayibita amasega ryana, Paulo akabitimbwa. Iyo tubivuze utyo ngo turatukana. Barayitsindagira, abantu bajya mu bwonko ku buryo byahise biba sakrire go kwiyo verse ya Maraki igomba gukurikizwa byanga byakunda. Ariko umunsi nabahishuriraga izindi verse zivuga ku bya 10, gutegeka kwa kabiri 14, 22, 28, kubara 18, 25, mbahishurira ibindi bya 14. Kandi kimwe cya Maraki kiri muri ibyo ngibyo bine biri mu kubara kwa kabiri, niho kigaruka. Imana ibyibutsa abatambyi ko batagitanga kimwe mu 10 kivuye ku maturo abaturage babaga batuye mu rusengero. Urumva?
abantu barikanga, bamwe baratsimbarara banga kurekura, abandi barabaforce bati ko uwo muntu arazana ibintu by'ibinyoma. None se navugaga ibinyoma kandi ari ibintu byanditswe muri Bibiliya zabo. Wababaza uti none se kuki mwibanda kuri Maraki, ibi bya 10 bindi bitatu mukabisiga kubera iki byo mutabikurikiza mu mategeko? Egora Bakabura ibyo basubiza. N'ibya Apocalypse rero nuko bimeze, iby'ubuhanuzi. Ubuhanuzi bwa Daniel, Yohani byayishuwe, ubwa Yesu Kristo, ubwa Paulo, ubwa Petero, buvugwa mu buryo butandukanye, ariko kandi bwose buruzuzanya, bukavuga ikintu kimwe kizaba ku isi. Bamwe bakavuga yuko byasohoye, abandi bakaba bategereje ko bizasohora. Ndangiza rero, reka jyewe nibwirira abantu b'inzego zigeze kuri 3. Urwego rwa mbere ni urw'abantu batizera Kristo. Abo bantu bakeneye kubanza kubwirwa Kristo, bakamumenya neza, kuko niho kuzura k'ubumana kuri muri Yesu Kristo. Kandi Yesu ni mugari cyane, ni mugari kuruta imibumbe yo ku isi. Kristo Yesu twamumenya tumurebeye mu biremwa, ibyaremwe, ibiti, amabuye, inyamaswa, izi insecte, ibikoresho byo mu nzu, iyi myambaro twambara, izi nkweto twambara, ibiguruka mu